Murakoze cyane. Naho Mwake TV Rwanda irabakunda cyane. Nanjye Niyo Nkuru ndabakunda cyane. Tugiye kwiga ingombajwi itaba mu Kinyarwanda, iba mu ndimi z'amahanga nk'Icyongereza n'Igifaransa. Iyo nyuguti yitwa X, yitwa X mu Cyongereza, naho mu Gifaransa yitwa X. Iyo niyo tugiye kureba ukuntu yandikwa mu cyapa ndetse no mu mukono. Reka dutangirire mu cyapa. Reka dutangirire kuri X cyangwa se X nkuru yo mu cyapa. X cyangwa se X nkuru yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa. Iyo niyo X cyangwa se X nkuru yo mu cyapa. Reka turebe X cyangwa se X ntoya yo mu cyapa. X cyangwa se X ntoya yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa. Iyo ni X cyangwa se X nkuru, oya, ntoya yo mu cyapa. Inkuru yo mu cyapa ni iyi ngiyi, naho intoya yo mu cyapa ni iyi ngiyi. Reka tujye kuri X cyangwa se X zo mu mukono. Reka tujye kuri X cyangwa se X nkuru yo mu mukono. Iyo ngiyo yandikwa itya. Reka tujye kuri X cyangwa se X ntoya yo mu mukono. Iyo ngiyo nayo yandikwa itya. Mu by'ukuri urabona yuko zino X cyangwa se X zitandukanye. X cyangwa se X zo mu cyapa nta twakirizi zifite, mu gihe X cyangwa se X zo mu mukono zifite utwakirizi. Akakirizi ka X cyangwa se X nkuru yo mu mukono ni aka ngaka, mu gihe akakirizi ka X cyangwa se X ntoya yo mu mukono ari aka ngaka. Ikindi ni uko kuri zino X cyangwa se X zo mu mukono, kano karongo kaba karinganiye n'aka ngaka. Aka karongo aka ngaka kaba karinganiye n'aka ngaka, mu gihe kuri X ntoya cyangwa se X ntoya yo mu mukono, kano karongo kaba ari gatoya cyane kuri aka ngaka. Ni ukuvuga ngo aka ngaka kaba gasumbaka, sibyo? Naho utundi two tuba turinganiye. Ni ukuvuga ngo kano kaba karinganiye n'aka, ikindi n'aka ngaka nako kagomba kuba karinganiye n'aka ngaka, ntabwo two dusumbana. N'aha ngaha mu cyapa ho hose tuba turinganiye, mu cyapa hose tuba turinganiye, hose tuba turinganiye, ntabwo dusumbana. Ni ukuvuga ngo ahantu dusumbana ni hano, kano kaba ari gatoya, aka ngaka ari kanini. Ni ukuvuga ngo kano kagomba kuza gasumba kano. Ikindi, impamvu zino X cyangwa se X zo mu mukono zigira utwakirizi ni uko zijya kwakira izindi nyuguti kugira ngo bifatane, kubera ko umukono urafatana. Ikindi, umukono ugomba kuba uberamyemo gatoya, uberamiye iburyo, kuko umukono ugenda wandikwa uberamyemo gatoya, ariko ugenda uberamira hehe? Iburyo, mu gihe icyapa kitagira gute? Kitaberamo. Murakoze cyane. Amazina ni Justin Niyo Nkuru. Mukore subscribe, mukande no ku nzogera kugira ngo ibyo tuzajya tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi, mukore comment igaragaza icyo muvuga kuri ino video. Ikindi. Mukore share, musangize abantu ino videwo kugira ngo nabo bamenye iby'ino channel, bajye biga amasomo. Murakoze cyane, turabakunda ku mutima.